Alexi dusabe igitaramo nagiteguye ni ibintu wabonye uko wari wabyiteze cyangwa hari ibindi wabonye ntabwo nitegaga ibi nabyo mpamvu n'iby'Imana yakoze ndabishimira rwose cyane n'icyo wabonye utari witeze buriya rero umaze igihe kinini cyane kingana nk'iki namaze udakora igitaramo nk'iki hanyuma wajya kugikora ukabona abantu babaye benshi gutya nibaza ko ari igitangaza Imana ibishimirwe ikindi abantu bakijijwe nabitegereje yewe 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 mu by'ukuri ni abantu bakuru baje babishaka ku buryo rwose nibanankurikira mukomeze Imana ibahe umugisha mukomere mukomeze mwahisemo icyemezo cyiza kuruta ibindi byemezo by'ubuzima yego tubonye mukanya igitaramo cyenda kurangira abantu mwuka wera araje arabafata ba atomu abantu barasimbuka tugira ngo ijuru riramanutse ni ibintu ubonye bigaragaza ko dufite inzara n'inyota nyinshi yo gutarama urabona ko turangije tutararangiza ariko tuzongera n'undi bitari kera dukeneye yuko abantu batureka leta itwemerere tujye tugeza nka saa cyenda nibura dutarame twirekure abantu bumve ko baba bakiriye rwose ibyo tuba twabazaniye byose ubwo rero umunezero uva mu ijambo ry'Imana uva mu ndirimbo z'ubutumwa bwiza uva muri ibi bintu byabereye aha hantu kandi abantu bakeneye umunezero inugerekana ko ibitaramo ari bikeya cyangwa abantu bafite inyota irenze yego inyota ni nyinshi ndasaba abahanzi bagenzi banjye gutegura ibitaramo byinshi by'ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana n'indirimbo birimo n'ubuhamya hari nibyo tutakoze kubera umwanya watugendanye ariko Imana ishimirwe ibyabaye niki ufite ku mutima kubwira abanyarwanda kakanye nuko tunezerewe munezero udaturuka mu kindi kintu icyo ari cyo cyose keretse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nifuza ko umuntu wese yakwakira Yesu kandi akamugira umwami n'umukiza n'umucungu niwe munezero niwe byishimo niwe mahoro Imana ishimirwe ni byiza cyane bura nuko n'umwanya wanjye wabaye mutoya nashaka kubashimira bamani Martin nabonye mu mwana w'umukobwa ukora DJ nibagize izina rye DJ Ila namubonye ndanamuramutsa aba Pastor P bari bahari aba misi nagiye mbabona Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha ari abaririmba indirimbo z'ubutumwa bwiza ari abaririmba n'izindi Imana ibaho umugisha bose yego urubyiruko ntago ufite impungenge yuko nyine bakomeza kujya muri sekira niwe niye message ufite ku rubyiruko rw'abahanzi baba basekira yaba bagoze nibaza yuko abari hano babonye yuko gospel music Appolinaire navuze n'ikintu cyiza ntabwo iyi ari industry ahubwo ni ministry gospel music is not an industry nta industry music gospel nta industry ya gospel ibaho ahubwo gospel ni ministry iki kintu ijambo rya industry barisibe rwose ntago ari ijambo ryiza ikindi ku rubyiruko rwose rubyiruko muzi muri Yesu muzi tumukorere mu muririmbire harimo inyungu nyinshi harimo inyungu y'ubugingo hakabamo n'inyungu y'ubuzima nabwo umuntu agakira akagira amafaranga agatunganirwa akorera umwami Yesu abantu bavuga yuko ngo muri gospel nta mafaranga abamo ni ikinyoma harimo ibiruta amafaranga rwose kuza ureba amafaranga uburi kureba ibintu bitoya muri gospel harimo ibiruta amafaranga dukurikiyemo ubugingo bw'iteka dukurikiyemo ubwami dukurikiyemo ubutunzi butarebeshwa amaso butarinjira mu bitekerezo dukurikiyemo iby'Imana yasezeranye nibaza ko rero ntabwo ari ibintu byo gushyirwa ku kigero cy'amafaranga ni ibintu biri ku rwego rwo hejuru cyane ndetse kubikora nka business ni choice ni amahitamo ariko kumva ko ukurikiyemo amafaranga uburi kureba ibintu bitoya cyane yego uri kureba ibintu bitoya rwose gospel irimo ubutunzi butagira akagero noneho ntamwe apotre mubibonye muti turashima imana imana yabibayemo kandi ikintu cyose nkuko twabisengeye twasabye imana ko yobibamo igahezagira abantu bagafashwa mu mitima yabo Imana yabikoze kuva ku muririmbyi wa mbere
kugeza dusoze imana yabanye natwe abantu banezerewe abantu bahimbaje imana bafashije worship leader wese yaja kuri stage wabona ko public audience iri ku répondre kandi yishimye ndashimira imana rero ko nanje kubw'umwihariko imana inshoboje gutanga icyo yashize ku mutima wanje n'urwanda utaruherukagamo uperformingamo stage urayibonye abanyarwanda ubabonye ute niki kigutunguye kuri stage abanyarwanda tumaranye imyaka myinshi nari ndabakumbuye kandi nabo nabonye ko bari bankumbuye nkuko bivuze twaheruka guteramana kera ibi bihe nanje nari ndabikumbuye nabonye ko wa mutima zandirimbo imana yanshoboza kubagezaho bazigumije ku mitima yabo bari bazikumbuye ndazi ko baziririmba kenshi mu matorero barazumva ku maradio ariko iyo bibaye live birushaho kuba byiza rero twagize ibihe byiza kandi abanyarwanda n'u Rwanda rwose muri rusangi imana yashoboje kuva nza gukorera u Rwanda n'abanyarwanda imana yashoboje kugira umutima wo kubakunda no kubagezaho ikimana impaye kugira ngo ngisangize bene wacu nicyo kikubereye surprise kuri no stage kuri stage ikimbereye surprise ni nubuhanga hari ubuhanga mu kirundi twita ubuhinga abacuranzi baragwiri babaye benshi kandi bacuranga neza ikindi indirimbo mu myaka ishize zari nke ariko urabona ko hari bihangano by'aba artiste aba worship leaders bitandukanye kandi bimaze kugera ku bantu iyo baririmbye indirimbo abantu bayisangamo ukumva ko bitavunana rero ndashima imana ko harabaye evolution ikomeye cyane kubera ko kera twararirimba abantu batureba ukabona ko ari bishasha kuri bo ariko ubu bamaze kwakira umutima barumva ko bashobora kunezerwa hamwe n'abarimo kubayobora yes yeah music industry iyo hari kibazo cha definition ya gospel. Gospel si kintu kiri technique ubwa mbere. Gospel ni ubutumwa bwiza. So ubutumwa bwiza ntibushobora kuba industry. Ubutumwa bwiza ni ministry. Sibyo. Ubutumwa bwiza by'ukuri bukeneye uburyo. Kuko evangelization, les studios, les clips vidéo zikeneye uburyo. Uburyo rero iyo muziki uhindutse marchandise iyo gospel ihindutse marchandise haba ikibazo kuko twa dutanguye gucuruza ubutumwa bwiza mbere yuko ubutumwa bwiza buba ministere ijambo ry'Imana riza muri melody cyangwa se mu muziki rigafasha abantu rigahembura imitima y'abantu